Ni ukuvuga ngo noneho Marigarita ndakamucyuriye, burya umugabo ntuzirikana umugore we, umugabo ntuzirikana umugore. Nasinze se? Oya, ntabwo nasinze ariko ubanza nasinze. Ubanza nasinze ino, ubanza nasinze, ibintu ndi kuvuga nanjye ubanza ndabizi. Ariko icyo nzi cyo Marigarita guno munsi turamubana neza, namuzirikanye. Ngomba kukamwibukira nanjye kuko ajya amfasha mu duserivisi twa buri munsi. Ariko inzoga ziraryoha ni ukuri kw'Imana. Ni ukuri kw'Imana ziraryoha ubanza zi. Hari ahantu harakomeye ariko agaswira ubwo biriya bishyimbo bizerara ariko byatangiye kurara kabisa n'ibisambo ku bigori byanjye nzabatema. Zina by'Imana kubwo njye nzica umuntu ku bigori byanjye, ibigori byanjye biba byamvunye, urumva ni bya bigori by'imvaruganda, urumva umuntu abasizeho n'ifumbire ariko ibisambo njye nzanabyica, wallahi nzabyica kubera ko guhinga biravuna, ugahinga ukabagara ugatera ifumbire ugashyiraho abakozi ariko bakanabyibasha. Uno munsi ndabizi Marigarita araza kumbona neza, ariko kugira mbone neza nuko ndi bukubitemo n'utudarubindi twose gicekeye. Ndagufite se? Ubanza kirimo. Ubanza nasinze ariko nasinze. Ndabizi Marigarita ari buze kubibona neza kandi ari buze kubyumva, kubanza nasinze navuze ibitari ngombwa. Ukuri kw'Imana Marigarita ariko kubanza iyo nasinze ndi mu muganda. Ubanza nasinze kabisa. Ubanza nasinze. Ubanza Marigarita se. Ariko ubanza zino lunette nambaye zitari kureba neza, hamwe umukara ahandi umweru. Ikirere cyahindutse se cyaraye, cyabaye nk'ibishyimbo byo mu cyi. Ubanza nasinze kabisa. Ubanza nasinze kabisa. Urambaza iki? Wongeye ujya mu kabari, urambaza iki? Wongeye kujya mu kabari urasinda? Urambaza iki? Ejo bundi twari kumwe kuvuga ngo wavuye ku nzoga, ngo umugore wawe ngo wamuhaye umutekano ngo nawe kumutesha umutwe, none siko naherutse n'amafaranga wari ufite, wambwiye ko n'amafaranga ufite, iyi nzoga uyikuye urayibye cyangwa? Ni ukuvuga ngo hari ikintu abagore mwene minsi mutazi. Ubanza nasinze mvuze nabi, hari ikintu abagabo b'iminsi mutazi gisigaye gisenya ingo zanyu. Gahunda bari ukuzirikana umufasha, nazirikanye umufasha kandi. Oya, hari ikintu numvise ngo kuzirikana umufasha, none wazirikanye umufasha mu mavide, mu gusinda si basi? Ni ibirayi wamuzaniye ngo agiye gutogosa, ni umuceri wamuzaniye, ni imboga si basi? Ni ukuvuga ngo hari ikintu utazi Karoli, abagabo b'iyi minsi gisigaye gisenya ingo. Ntabwo wumvise ko aka kajya gasayidira abagabo? Aka kajya gasayidira abagabo. Ariko se wamenye ko ushaje, ko natwe amasuka turi kuyamanika ku rutugu, ko tutakinywa inzoga, ko twabihariye abasore, ko wamenye ko ushaje ukava mu rubyiruko? Ariko ubanza nasinze Karoli. Wasinze aho ko wazambye? Marigarita yambwiye ati umugabo mwiza mw'ino minsi ndakabara gufite. Karihe? Ndago. Ubundi uri kugenda uri kugwa re. Ngo ntabwo uri kunshimisha, umva rero Karori wincira urubanza mugabo. Gabo w'Imana. Kugira inama nabanje kugucira urubanza, nanjye kera byambagaho ariko nemeye ko nashaje mbivamo, ubu ndi guhinga. Nose wowe uri gukora iki? Muri Bibiliya haranditse ngo ntabwo nzi ahantu byanditse ariko ubanza nasinze. Ngo nufasha wewe ubwawe niwisayidiya nzafashe n'abandi, kandi umugore wanjye Marigarita yangejejeho ikibazo cye, numva nanjye ari njyewe. Ahubwo se reka nze ngo baze kuri radiyo birirwa bavuga ngo tunywerese tunywerese, iyo bavuze tunywerese ntabwo ujya ubyumva. Karo nasinze. Wazambaguritse ntabwo wasinze gusa wazambaguritse. Ubanza ariko nasinze. Ibaze uhuye n'umukwe wawe wabaye gutya cyangwa umukazana. Karo reka ndase ku ntego udatuma nzanga Marigarita yarakaye ngo natinze gutaha. Ni ukuvuga ngo njyewe akaba akita Mutsingi yambwiye ko kamusiteri amusiteri igafasha abagore. Iramufasha gute rero? Ariko yambwiye ngo ni ifu y'igikoma si ni amata se ushyiriye umwana. Bimaze yambwiye ko muzanira ka mitsingi nje mw'ino minsi ndagatege mvitsinga abandi bakoresheje twa musiteri. Umva rero ubwira inama wa musaza we, mugiye ukinywa zino nzoga ukataha wasinze, niba utazi gahunda ya tunywerese ugiye kuba imbwa y'umusaza, ugiye kuba imbwa y'umusaza. Ujya wumva uri kumva neza ngo abakobwa b'iyi minsi bakoresha twa amusiteri, none yambwiye ati oya sobanura neza amusiteri ikora he, ikora iki? None se igikoma na amusiteri igikora neza? Ni ukuvuga ngo mu gihe cyo gutera akabariro ntabwo ariko byaba bindi si byo kuri YouTube biriya ni ukubeshya. Umugore mwiza yambwiye ati nka ino minsi rero nerahagase ndagure. Aya ndakubwira inkuru zawe ndarazivamo ushaka reka nigendere njye kwihingira, ndi kubona n'ibigori byanjye byatangiye kumera nabi. Ariko ubanza uri kumbona nabi. Reka waza reka ubundi nari navuze ko ndazongera kuvugana nawe wasinze. Acha bale je t'aime kutine donc je pas principe ni ukuvuga ngo ubanza nasinze ariko. Oya unambwira nabi undutse ngo iki? Je ne connais pas ton chien. Ubanza nasinze. Ubanza wasinze. Ntabwo uri kubibona gutya ni kangahe? Gutya. Akusiwe. Ambaye zadati. Akasi. Aya wanda bona urimo kumva. Nasi zirinete sinagema. Oya ariko hamwe ndi kubona umwijima ahandi ngabona umucyo ariko banza nasinze. None ibaze uhuye n'umukwe wawe. Ewe ni ukuvuga ngo wowe abasaza b'imbwa baragwira. Ancha bali maneno warikinywa wewe unasema nini? Ubanza nasinze ariko ubanza nasinze kugera naho Karori abibona akambwira ati rero Nerasi wasinze, ariko njyewe ndabizi neza Marigarita arabibona wende yacha bale wabikinywa.